barimo kugasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Tubanje kubasuhuza, ufunguye iyi video turagusuhuje. Aho uri hose mu gace ako ariko kose aho uherereye turagusuhuje. Njye ndi Josiane Iradukunda, ngiye kubagezaho ikiganiro nabateguriye uyu munsi cy'uburyo ushobora guteguramo ji y'amaronji. Ego, ubwo rero uyu munsi muze kubana natwe muri iki kiganiro ni akavideo kagufi cyane, ubaye ufite ukunda kugira inyota ukanywije byaba birangiye kabisa, nta yindi nyota hehe n'inyota. Rero tugiye kubereka uburyo ushobora kubiteguramo turifashisha amaronji na tangawizi gusa n'amazi. Ubwo muze gukurikira murebe uburyo kituteguramo. Karibu, reka dutangire. Kuba ifite uburyohe noneho n'agahumuro keza. Usanga iyi ni kugira n'ibibazo, ariko akanga kuba uzi neza ko wakikoreye gakonje kameze neza cyangwa se kanashyushye, biterwa ko ari abantu badashoboye ibintu bikonje. Rero mwakoze kubana natwe, ni ukwihugura kugira ngo turusheho kugira imibiri mizima, turusheho gukoresha ibintu byiza bimeze neza. Imana ibarinde rero, ukomeze kugubwa neza, utarakanda subscribe kandi aho share n'ibiganiro byacu. Turabakunda cyane, Imana ibarinde, ngo mwishyuze n'abantu bakunda naho.